Nonje kubasuhuza mbahani ikaze mwe muri kureba nziza mebure TV muri kano kanya ndizera ko muri mu mpande zitandukanye z'iki gihugu cy'u Rwanda muri amahoro namwe muri nyuma y'imbibi zacyo ndabapepeye ngira nti amahoro y'Imana akomeze kubara namwe nkuko mumaze kwimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababira muranga mwiza amagiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri byo maze kubabwira haruguru uyu munsi rero tubabereye mu kare ka Kabugesera murenge wa Ntarama none niho muri karitsiye nziza ahantu uzishimira gutura ni hafi ya Nyamata ni inzu iri mu kibanza kinini gifite metero kare 446 urumva ni kibanza kinini kandi gisanzuye none niho iyi nzu ifite ibyumba bine byo kuraramo ikagira salon na salamanje ikagira ahagenewe igikoni imbere mu nzu ikagira douche na toilette eshatu imbere mu nzu tutibagiwe na stock iyi nzu rero urumva ko ni inzu nziza ni inzu ibereye umusirimu nkawe iyi nzu rero irihugurishwa amafaranga make miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri iyo nimero iri munsi y'ivideo kuri wewe wishimye ntabwo ari amazo nyine tubagirira nkuko twabwiye haruguru tubagirira n'ibibanza tukabagirira amasambu mu nkengero z'umujyi wa Kigali mu turere twunganira umujyi wa Kigali n'ahandi hose waba utekereza twahakubonera icyo waba ushaka kuri wewe rero uje kuri nkiza Mebure TV ari ubwa mbere tuguhaye karibu n'ikaze niba nawe wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho atugeze rero ni muri salon iyi nzu urabona ko ifite salon nini yisanzuye noneho imbere hari ahagenewe gufatirwa amafunguro muri salamanje ariko ahangaha tugeze iyi ni korodoro ihuza ibyumba bine nakubwiye kuko iyi nzu ifite ibyumba bine salon na salamanje noneho ikagira ahagenewe igikoni dusha na toilette eshatu imbere mu nzu mwibutse ko iyi nzu iri mu karere ka Kabugesera noneho umurenge wa Ntarama ni hafi ya Nyamata ni inzu iri ahantu heza ahantu uzishimira gutura wowe n'umuryango wawe iyi nzu rero ibikorwa remezo byose birahari amazi umuriro umuhanda byose birahari noneho n'ahantu iri n'ahantu uzishimira gutura bana natwe twerekana ibindi bice biyigize ahari ku ruhande rwahagana haruguru twerekeza inyuma ahagana ahari igikoni cyo hanze dusha na toilette byo hanze ndetse n'icyumba cyo kuraramo ni inzu yubatswe neza noneho ikaba ari inzu yitondewe ariko ahangaha ahigeze irabura amasuku make ikarangira ariko ibikomeye byarakozwe kuko irakinze irimo super voma yarasobetse noneho urabona ko ifite n'imireko ifata amazi ajya mu byobo na ahantu heza ikindi noneho irihugurishwa amafaranga make miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda ingiye rero ntigucike kuri wowe urufite gahunda yo kugura inzu yo kwiyuzuriza ikiriyo ni ikindi kibanza isagura ku ruhande ariko kirimo imbere kuko se yarakorotiriye ahangaha harabona kwa kubakamo n'izindi nzu zageze ibyara amafaranga y'ubukode buri kwezi aha ni imari rero kuri wowe uyishimye duhamagare kuri iyo nimero ubundi tukugeze aho iherereye kuri wowe rero uje kuri nkiza Mebure TV ari ubwa mbere nongeye ubwa karibu n'ikaze niba nawe wishimye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe uryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mukore ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho aba ari umwe mu baturanyi bawe rero kuri wowe wishimye urabona ko uzaba utuye muri karitsiye nziza karitsiye isanzwe ituwe ni karibu rero duhamagare kuri iyo nimero ikindi ndabashishikariza no kureba izindi video ziri kuri uru rubuga hariho amazu n'ibindi bitandukanye bigurishwa murakoze mukomeza kugira ibihe byiza.